Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco turi kuri The Book TV. Hari hashize iminsi ibiri tuganiriye n'ubundi agarutse kugira ngo tuganire noneho numvise ko nkwiriye kubaganiza mbabarire kuri ya ngengabihe ariko ndayicamo ibice igice cya kabiri cya gatatu cya ya ngengabihe kijyanye n'iminsi 75. Ariko mbere yuko ninjira mu kiganiro hari ibyo mbanza kuvuga bifite aho bihuriye n'ikibazo cya Isirayeli na Palestina, kuko abantu baragumya kumbaza ibibazo byinshi ku bijyanye n'uko nibyo bari kumva ku bijyanye n'ibyo bagomba gukora. Uyu munsi rero ndavuga aho utuntu dukeya, ntabwo mvugaho ibintu byinshi nk'uko nababwiye, ndi kugenda buhoro buhoro kuko tugomba kwifashisha ibigaragara biri kuri tele, tukifashisha ibiri mu byanditswe haba muri Bibiliya n'ibyanditswe bifite proof mu bitabo, hanyuma tukagenda tubasobanurira aho ibihe bigeze n'uko tugomba kubyitwaramo, cyane cyane umukumbi muto. Mbere uko ninjira mu kiganiro reka tubanze dusenge. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimira urukundo rwawe rwinshi rwatumye utwita abana bawe, tugushimiye urukundo rwawe rwinshi rutuma tubabara n'ubwo turi abanyabyaha, tugushimira urukundo rwawe rwinshi rwatumye utwizera ukadushyira muri no murimo muri ibihe bikomeye. Turagusabye rero ngo uduhe ubwenge bwo kugira ibyo dusobanura muri ibi bihe bikomeye, kuko ntabwo twabyishoboza twenyine, umwuka wawe ataturiho. Ngaho bana natwe kandi uherekeze ijambo ryawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko rero nababwiye, reka mbaze suhuza abantu. Ndasuhuza abantu bari mu Rwanda, ndasuhuza abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bihanganisha kubwo ibihe bikomeye barimo. Ndasuhuza abantu bari i Burundi, muri Tanzania, Uganda. Ndasuhuza abantu bari muri Afurika muri rusange, abantu bari muri Asia, Australia, Amerika, Europe. Ndabasuhuje mu Burayi, Imana n'amahoro bampere umugisha. Hano muri Canada nabo ndabasuhuje. Mukomere, turi ku rugamba, twahamagariwe kurwanira urugamba rwa nyuma, kandi cyane cyane nk'uko nakunze kubabwira, jyewe natumwe ku mukumbi muto, natumwe ku mukumbi muto. Ibyo mvuga biba bireye mu mukumbi muto, ntabwo bireba abantu benshi. Ntihazagire uwo bihangayikisha, abantu benshi bafite abo batumweho. Njyewe natumwe ku mukumbi muto kugira ngo mutegurire kwakira umwungeri mwiza ugiye kuza kuha igihugu, kuha ubwami. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mwigire ubwo wa mukumbi muto, kuko Uwiteka umwami wawe yitegura kuguha ubwami. Imana ishimwe cyane. Mu minsi yashize nagumye kumva amadeklarasiyo y'abantu bakomeye, baba bari muri mu by'iyobokamana, baba bari muri mu bya politike, baba bari mu bya mu bunyamakuru. Mbona yuko ibintu bikomeye, kandi noneho abantu batangiye kwisobanura, batangiye kwerekana umwami bakorera uwo ari we. Iyo mvuga gutyo nta muntu ndi bucire urubanza, ariko turakoresha amagambo nk'uko yagiye avugwa. Abantu batangiye kwerekana umwami bakorera uwo ari we, kandi ni ukuba maso cyane cyane umukumbi muto, kugira ngo mudahura n'ikibazo cyo kuyobywa, mukayobywa, mugasengeshwa, mugasengeshwa ibyo bito bitari byo gusenga, mukerekeza amaso yanyu ku byo mutagomba kwerekeza amaso yanyu, mugati gihe mwumva ibyo mutagomba kumva, kandi mwari mukwiye guhuguka rwose, mugahugukira gutegereza umwami wacu Yesu Kristo ugiye kuza. Haleluya. Hari ijambo ryanjemo ngiye kubasomera, ntabwo ni ijambo riri mu bacamanza, ibice bitanu umurongo wa 11. Haranditse ngo kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi. Haleluya. Kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi, aba ariho bazajya bavugira ibyo gukiranuka by'Uwiteka n'ibyo gukiranuka ko ku ngoma ye muri Isirayeli. Nuko abantu b'Uwiteka bamanukane amahoro mu marembo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi, aba ariho bazajya bavugira. Aho ni mu bacamanza ibice bitanu umurongo wa 11. Kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi, aba ariho bazajya bavugira ibyo gukiranuka by'Uwiteka n'ibyo gukiranuka ko ku ngoma ye muri Isirayeli. Nuko abantu b'Uwiteka bamanukane amahoro mu marembo. Imana ishimwe cyane.
aho bavuga tugomba kuvoma amazi ni hehe kure induru z'abarasana ni hehe kuko ndashaka yuko itorero mumenya abantu dutegereje Yesu Kristo ugomba kuza umukumbi muto mumenya yuko tugomba kujya rwose kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi tukahora twihisha kugira ngo tuhavugire ibyo gukiranuka kw'Imana yacu. Haleluya. Mise nibuke inzozi nigeze kurota narazi barotoreye kera mbona mbona abantu bari kuvuza induru ari benshi cyane ngo Yesu aragarutse Yesu aragarutse nanjye ndasohoka ndareba mbona hari ibimenyetso byinshi ku ijuru hanyuma ngiye kumva numva ijwi rirampamagaye ngo ambuka kuko hari abantu benshi bari kwinjira mu cyato kinini kimeze cy'icyatsi kibisi kinini cyane abantu bazi kuruwaziyeri icyato kiba kimeze nk'inzu ishobora kujyamo abantu ibihumbi bitanu kandi bakaryama neza abantu ibihumbi birindwi abantu ibihumbi icumi kandi bakagira n'amashambure baryamamo icyato kinini cyane abantu bari kugenda binjiramo cyari icyato gihasaga n'icyatsi kibisi hanyuma Imana irambwira ngo hoya wowe ntabwo ari hariyo ugomba kwinjira ahubwo ambuka ndambuka nicara ninjira ahantu hameze nko mu rutare rwari urutare ariko rumeze nk'amabuye nk'uko nka rumeze nk'imizi y'igiti ya mizi y'igiti kinini isohoroka mu butaka noneho ninjiye muri iyo mizi y'igiti kinini ninjiye musangana urutare hasangamwe abantu batatu b'abadamu barambwira ngo nahangaha tugomba gutegerereza Yesu ugomba kugaruka. Haleluya. Abandi bariya bareke bagende bareke bahurure abantu benshi rero bari guhurura ntago bazi yuko tugomba kujya kure y'induru z'abarasana nagumye kumva amagambo y'abapasiteri b'abasioniste nabumvise sinarigonakwirwa ndondora numvise amagambo y'abantu bafite influence ya sionisme numvise amagambo y'abapolitisiye numvise amagambo y'abaririmbyi numvise amagambo y'abastari numvise amagambo y'abanyamakuru mbona yuko hari ikibazo gikomeye kandi kwitorero rigomba kujya kure y'induru z'abarasana aho bavuma amazi. Yesu yigeze guhurira n'umusamariyakazi ku iriba amwaka amazi yo kunywa undi aramubwira ati se uranyaka amazi yo kunywa ni muri Yohani ibice bine umurongo wa mbere kumanuka ariko ndavuga ku murongo wa 14 gusa uranyaka amazi yo kunywa gute wewe uri umuyuda agenda umusamariyakazi ni gute twebwe dusangira amazi yo kunywa unyaka amazi yo kunywa Yesu aramubwira ati yabaruzi ko uye ukwatsa amazi uwo ari we aramubwira ati ku murongo wa 14 niho ushaka kuvuga ari kunywa amazi nzamuha abwo atamazi muvoma amazi muri kuvoma kumari basanzwe ayo mazi abantu bazayanywa bazagira inyota bazamunya bagira inyota ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose ahubwo amazi nzamuha azamuhindukira isoko y'amazi adudubiza kugeza ubugingo buhoraho. Haleluya. Yesu rero niwe riba rimara inyota Imana ishimwe cyane. Yesu niwe dukwiriye guhungiraho muri ibi bihe kandi noneho tukamuhungiraho tugiye no kuvoma amazi. Amazi adudubiza nk'isoko, amazi azaduhindukira isoko idudubiza kugeza ubugingo buhoraho Imana ishimwe cyane. Amazi azatwambutsa muri ibi bihe bikomeye. Haleluya. Amazi azatwambutsa muri ibihe bikomeye by'umwuma ibihe bikomeye by'intambara akatwinjiza mu bwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi kandi akatuvana muri ubwo bwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi akatwinjiza mu bugingo buhoraho Imana ishimwe cyane. Rero kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi niho dukwiriye kugenda tukavugira ibyo gukiranuka kw'Imana yacu kandi ngo noneho ngo abantu b'Uwiteka haleluya bakamanukana amahoro mu marembo. Nimuvuga amahoro, nimusengere abantu kugira ngo babone amahoro. Nimba mureba ibiri kuba, nimusengere abantu kugira ngo babone amahoro. Abantu bagumye kumbaza bati dusengere nde, dusengere ese kuko nk'uko abantu bari kutubwira dusengere Isirayeli, dusengere igihugu cya Isirayeli, ese dusengere nde. Abantu bakoresheje bagumye kumanipira amagambo kugira ngo bayobye abantu bo kumenya ibyo gusengera ibyo aribyo. Ariko nagira ngo mbabwire iyi manipulation ahantu igiye kwerekeza. Nahoze ndeba amafoto yatangiye
y'abantu bari kujyana abantu mu rusengero bakabamanikisha amabendera ya Isirayeli bakaririmba bakagira gute abandi babajyana mu ntuze mu muhanda baradefira kandi bavuye ari abantu babirabura nabonaga hari numvise bavuga baririmba mu Kinyarwanda sinzi igihugu barimo nimba ari muri Burundi nimba ari mu Rwanda nimba ari mu kindi gihugu abanyarwanda bahungiyemo kuko abanyarwanda bagiye henshi ku isi bari kuririmba mu Kinyarwanda bamanitse amabendera muri Isirayeli. Ibintu uko bigiye gukurikirana nitutareba nabi Satani azakoresha abakozi be batugabanyemo ibintu bimeze nk'amashyaka kandi fanatisme ituruka mu mashyaka murabizi ikibyara mu gihe gitoya mugiye kubona abantu ubwo bazana mu nsengero uduseke two gutera inkunga Isirayeli kugira ngo itsinde intambara mu gihe gitoya muzabona ahubwo abantu bahagarara imbere y'abakristo bakababwira yuko abasore bafite imbaraga bakwiriye kujya ku rugamba muri Isirayeli. Muzabona ibintu byinshi cyane mu gihe gitoya uko intambara izagenda ikura bitewe n'uko Satani ari kugenda manipira l'opinion publique cyangwa ari kugenda manipira ibitekerezo by'abantu benshi batari gukurikira. Muzabona ibintu bikomeye ariko nagira ngo mbabwire ngo Imana niyo mucamanza w'ukuri. Wowe ujya kuri tere n'ujya ureba kuri tere ukareba ibintu biri kuvugwa ukareba amashusho bakwereka weho nkawe uzajya umenya ibyo cyo gusengera icyo ari cyo icyo nzi ni uko Yesu yatubwiye ngo tubabarane n'abababara turirane n'abarira tubabarane n'ababara twishimane n'abishimye niko Yesu yasatubwiye. Aranavuga ngo nta Muyuda amaze kubambwa akirehereza amahanga yose yacishe mu kanwa k'umukozi we Pawulo aravuga ngo none kugeza ubu ngubu noneho nta Muyuda nta Mugiriki nta n'umunyamahanga. Ibyo ngibyo rekana no kubitindamo ariko nagira ngo mbasomere gatoya ubwenge bw'i Babuloni buri gukoreshwa mu kumanipira abantu basomere gato ubwenge bw'i Babuloni buri gukoresha mu kumanipira abantu. Ntabwo byoroshye ni ukuba maso. Hari umwe wavuze ngo yitwa Philippe K. Dick, kandi aya magambo iyo bayasohoye nka quotation cyangwa nka citation abantu bose baba bayumvikanyeho kandi bakumva, nanjye ninya gusomera ukakoresha ubwenge bwawe urabona ko ari byo bikoreshwa. Yaravuze ngo routine de base pour manipuler la réalité et la manipulation des mots, igikoresho cy'ibanze kugira ngo bamanipire kumanipira ni nko kuyobya amarari cyangwa se ku gushyeshyengu ibyari kuri ukabihindura. L'outil de base pour manipuler la réalité et la manipulation des mots. N'uburyo bwo guhinduranya amagambo ukagenda uyaturuna uko ubishaka kugira ngo ubeshye abantu. Akavuga ngo si on est capable de contrôler le sens des mots, on est capable de contrôler les gens qui ont à s'en servir. Uyu nguyu yitwa Philippe Dick. Yaravuze ngo l'outil de base pour manipuler la réalité et la manipulation des mots, igikoresho cy'ibanze kugira ngo babashe kumanipira cyangwa gushyeshyenga cyangwa kubeshya bagahinduranya icyari ukuri ikinyoma ni ukumanipira amagambo ngo si on est capable de contrôler le sens des mots, on est capable de contrôler les gens qui ont à s'en servir. Ngo nimba dushoboye kumanipira uko intuze isansi y'amagambo cyangwa se iki ariko ku Kinyarwanda kigenda kinanira ntabwo sansi y'amagambo cyangwa se igisobanuro cy'amagambo tuzaba dushoboye kumanipira n'abantu bazaya bagomba kuyakoresha. Icyo kintu kirakomeye Philippe yavuze, Philippe K. Dick. Ni intuze rero ni ikintu kiri gukoreshwa muri ibi bihe. Abantu bari kumanipira amagambo, bakamanipira amagambo y'abakomeye, bakamanipira amagambo y'abavuga rikijyana, bakamanipira amagambo, bakagira no kumanipira n'amagambo muri Bibiliya. Turibuze kuhagera. Bakagiraho n'abamanipira amagambo yo muri Bibiliya.
undi rero wavuze amagambo akomeye nigeze no kubasomera igitabo cye yitwa George Orwell wanditse igitabo nigeze kubasomera yaravuze ngo toute la propagande belliqueuse tout l'écrit est mensonge et la haine proviennent toujours de ceux qui ne prennent jamais parti ou part au combat. Yaravuze ngo toute la propagande belliqueuse propagande yose ikururira abantu kujya mu ntambara yavuze propagande ni ibintu byo kuyeshya ukavuga ugakoresha n'ibinyoma kugira ngo beshye abantu benshi cyane ugakoresha itangazamakuru ibintu byose ukoresha ubeshya abantu propagande ya yose ikururira abantu mu ntambara induru ibinyoma urwango la haine byose bituruka ku bantu batazaboneka no muri iyo ntambara abana babo ntibazayijyamo nabo abene wabo ntibazayijyamo abagore babo ntibazayijyamo imibase ntibazayijyamo imiryango yabo ntizayijyamo abo bantu nibo bafite satani yahaye ubwenge bwo gukora propagande iyo kujyana abantu mu ntambara bakajya kuzigwamo uwo niyo bita George Orwell reka basomera kandi kantu n'ubwenge bw'i Babuloni buri kuyobora isi ubu ngubu toute la propagande belliqueuse tout l'écrit est mensonge. La haine provient toujours de ceux qui ne prennent jamais part au combat. Rabyumvise. Dukomeze. Arabantu kunze kumbwira ngo koresha igifaransa kinshi. Ariko ni Imana yagiye yaduhaye kumenya ibyo urwo rurimi. Kuko ururimi burya ni rishese n'ubutunzi bukomeye kugira ngo tumenye nuko n'ubundi butunzi n'ukundi abantu bavuga n'ukuntu abandi bantu batekereza. Ngiye kuvuga rero noneho citation ikomeye y'umugabo witwa Ariel Sharon. Ariel Sharon yabaye premier ministre wa Israel, ni premier ministre uzwi cyane ukomeye kandi ni umusioniste wo ku rwego rwo hejuru. Yaravuze ngo Israel est en droit de juger les autres, mais personne n'a le droit de juger le peuple juif et l'état d'Israël. Yaravuze ngo Israel ifite uburenganzira bwo gucira imanza abandi. Ariko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo gucira imanza ubwoko bw'Abayahudi ndetse ngo anacire imanza leta y'Abayahudi ibyo yakora byose twongere twumva amagambo ya Ariel Sharon Israel est en droit de juger les autres mais personne n'a le droit de juger le peuple juif et l'état d'Israël Israeli ni kugenda buhoro buhoro kugira ngo nagire ibyo nangiza ariko mwumve mugende mwumve aho ibintu byerekeza Israeli ifite uburenganzira bwo gucira imanza abandi ariko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kujija bwo gucira imanza ubwoko bw'Abayahudi ndetse na Israeli imyuni yavuze n'ukuri kugeza igihe Yesu azagarukira haleluya kugeza ibi bintu yavuze n'ukuri kugeza igihe Yesu azagarukira kuko Yesu naza ngo azaba haleluya ngo azabasohora abajyane mu butayu bw'abanyamahanga azasohora abisirayeli abajyane mu butayu bw'abanyamahanga ngo abacire imanza nk'uko yaciriye imanza basekuruza mu butayu bwo mu Egiputa niko birivuga ngo ye ndaza kuhagaruka kuko muri iki kiganiro ndi butanga uyu munsi ndagitangaho igice kugira ngo nzakomeze ubutaha ariko ndaza kugera yewe ndanzagira ubutaha ku rubanza rw'Abayisiraeli nibyo koko ibi Ariel Sharon yavuze n'ukuri kubera yuko imana musenga ntabwo ari imana abayisiraeli basenga ntabwo ari imana yo mu ijuru ntabwo ari imana yo mu ijuru imana abayisiraeli basenga ni ya mana yo mu bicu bya yuvari Noa harare ubwo se hari ikintu tutababwiye iyo mana rero nkuko bibiliya ivuga muri Danieli antikristo ngo azahabwa muri Danieli ibice 11 muzasome ngo azahabwa ngo azatsinda ibihome birushimo igikomera ngo abiheshejwe n'Imana basekuruza batamenye batigeze basenga iyo mana basekuza batamenye kandi batigeze basenga ngo azayubahisha ngo izahabu n'ifeza ngo kandi n'abazamwubaha bose n'abazamusingiza bose cyangwa n'abazamukurikira bose ngo azabubaha azabashyira hejuru azabagutwa reka turaza kubigaruka
ariko noneho uyu mugabo umva amagambo ari kuvuga iki kiganiro se cyaza kuba kirekirira ntabwo kiba kirekire Israël est en droit de juger les autres, mais personne n'a le droit de juger le peuple juif et l'État d'Israël. Kugeza ubu ngubu byavuga n'ukuri kugeza igihe Yesu azagarukira. Yesu ngo nagaruka biri ari kwivuga ngo azabasohora ngo abajyane mu butayu bw'abanyamahanga ngo niho azabacira imanza nk'uko yaciriye imanza basekuruza mu butayu bwo mu Egiputa ngo kandi ngo nta mugome, nta uzagaruka, nta uzinjira muri Israel Yesu azabayoboye mwitonde rero mwitonde manipulation y'amagambo yatangiye ikorwa n'abapasteri b'abasioniste ikorwa n'abantu bafite aho baririye amafaranga ya aturuka muri bira byose tugenda tubona nitonde cyane kuko umuntu uri kumanipira amagambo akagenda kamanipira no mu magambo muri bira akavuga ngo mwibuka yuko tugomba gusengera Israel udasengera Israel ngo nta mugisha azabona reka mbaho urugero aba ninde wageze inuzi Dubai yemarebesha abantu mareba ku mafoto ariko umuntu wageze Dubai aze kwandika muri commentaire abavuge ko barabara batari Dubai nta mugisha bafite nimba ari rwa mugisha muvuga ko ndabizi ko ari mu mvuga nta mugisha bura bafite nari ya mamiliyari bamenye hariya na zahabu na petrole bibiliya yaravuze ngo umwero wawe niko yabwiye Esau ngo uzaba kureye ngo umugisha uzaba kureye umwero wo ubutaka ariko Esau Imana yamukoze ku bwonko asobanukirwa kure y'umwero w'ubutaka ahariho aravuga ati ubutaka bwo hejuru muhinga yewe nta nyine nabuzeho umugisha ahubwo ngiye gucukura hasi kandi nzakuramo ikintu kizatuma mumpfukamira ikindi cya kabiri nigeze kukivuga mu biganiro byanjye muri kwivugira ko intambara iri hagati ya Palestina na Israel ari intambara iri hagati y'abantu babiri bavindi imwe baturuka kuri Abrahamu nabo barabyivugira ariko mwibuke yuko Imana ibwira abisirayeli kuva mu Egiputa yarababwiye ngo ndabinginze imisimi indi misozi yose muzagende mu rwane nzabaha gutsinda ariko ntimuzakore ku musozi witwa Seyiri n'umusozi nihereye Esau n'umuryango we kuko nimugerageza no kuhajya mukarwana y'intambara sinzabaha na mukono n'umwe n'ikirenge na kimwe sinzakiba ntabwo Imana yemera yuko abantu bavindi imwe barwana ngo bicane Imana ntago yemera fratricide bira byose mubona ni satani uri kubikora abantu rero nabonye bari kubyamamaza bakamanika amaboko bamwe babihinduye nk'inkinuze nk'umupira bari kubyogeza nk'umupira noneho bagiye barakubita aha baragiye barakubita aha ngaha mube maso cyane cyane itorero rya Kristo mube maso cyane cyane umukumbi mutoya abantu bavuze ngira numva amagambo aturutse mu kanwa k'umuntu numva ngize ubwoba numva arasa na Ariel Sharon yavuze rekana ngo ngire mbibutse amagambo Ariel Sharon yavuze ngo Israel na yaravuze ngo Israel est en droit de juger les autres mais personne n'a le droit de juger le peuple juif et l'état d'Israël ngo Israel nta burenganzira donc Israel ifite uburenganzira bwose bwo gucira imanza abandi ariko nta muntu ufite uburenganzira bwo kuyicira urubanza kugeza bwo kuyicira urubanza cyangwa gucira urubanza abaturage bayo niko Ariel Sharon yavuze noneho nagiye kumva numva umwe aravuze ari kwigisha ngo mwibuke yuko ngo Israel iratera niterwa ninkabyanye n'abanyarwanda bavuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa ariko ko kwishyira hejuru mutekereza ko guturuka hehe Yesu ko umusaraba we waje gukubita hasi ibintu byose ibyari inkuta zadutandukanyaga bikavamo keka nimba tutizera Yesu Kristo nta muyuda nta mugiriki nta munyamahanga uko kwishyira hejuru satani yagiye kurekipera akakuzana kandi nabwo yakurekipiye kuko abantu banagukoreshaga na yarazi ko azamanipira ayo magambo agashuka abantu ko abakoresha kuyakoresha nawe nahoze ntekereza kigano kugiye kuba kirekirira nahoze ntekereza ngo
J'ai le droit de dire à ma fille, mfite uburenganzira bwo kubwira umukobwa wanjye, mfite umukobwa mwiza. Mfite umukobwa mwiza, hari n'uwo muherutse kubona mukagira ngo ni umukobwa arya ni umuhungu. Mfite umukobwa mwiza cyane. Mfite uburenganzira bwo kubwira umukobwa wanjye ngo ni mwiza. Njya mbimubwira ngo papa ngo tu me le dis plusieurs fois, ngo je le sais. Mfite uburenganzira bwo kumubwira ko ari mwiza. Ntabimubwira akambwira ati wimbwiye inshuro nyinshi cyane ngo kandi ndabizi. Mfite uburenganzira bwo kubwira umuhungu wanjye ko ari mwiza. Ariko ntabwo mfite uburenganzira kumubwira ko aruta abandi agomba kubagenda hejuru. Igihe ntangiye kumubwira gutyo, ubwo noneho nta nubwo ntabwo ikiri komprima, kuko icyo gihe mba kumubwira gutyo ni komprima, ni nk'ibyo bijyanye twita mu gambo mu kinyarwanda umutoma. Ni ukumubwira amagambo meza yo kumuha confidence, confiance en soi. Sibyo ariko nimba ntagiye kumubwira ngo hara ngo buriye urutabare ya bose bameze kuriya ngo urabaruta ngo uzabagende hejuru, ubwo noneho cyari kumprima gihindutse ikindi kintu cyo kwishyira hejuru cya megalomani, kandi turuka kuri satani. Kandi ikintu giteye ubwoba ni ukuntu iyo icyo kintu cya megalomani cyadutse ku muntu cyangwa kikamwaduka kikaduka ku bwoko cyangwa kikaduka ku bantu, ikivamo ni ikihe? Satani aba agira ngo azaguteze ba bandi wishyizeho hejuru inyuma mu bihe bya nyuma, azabaguteze bakuri bate wiyibonera ibitambo, kuko nibyo ntacyo apfana n'abantu. Niyo bw'inshuro nyinshi cyane Satani ntacyo apfana n'abantu, ntacyo apfana n'abantu. Reka tugarukirize aho ngaho, ariko mbabwire ngo mwirinde aya magambo, mwirinde abantu basha amapa abangwa aba, biswe abakozi b'Imana bashaka gukururira itorero ry'Imana cyangwa bashaka gukurira abo bayobora mu bintu bimeze nk'amashyaka. Nujya kuri tele nureba kuri televiziyo ukareba ibiri kuba, nureba kuri televiziyo ukareba ibiri kuba, uzamenya icyo gusengera icyo ari cyo, uzamenya abo gusengera bari bo, uzamenya kubabara n'abababara, uzamenya kwishimana n'abishimye. Reka no kujya kure kuri iki kiganiro kibanza, ntihazagire umuntu wongera kumbaza ngo dusengere bantu. Nababwiye ngo tujye kure y'induru z'abarasana, aho bavoma amazi, twivugire ibyo gukiranuka kw'Imana yacu, kugira ngo noneho abantu b'Imana, haleluya, bazamanukane mu marembo amahoro. Aho kantu mwakumvise, kure y'induru z'abarasana, aho bavoma amazi, niho tugiye kugira ibyo gukirana. Abarasane nimureke barasane, nimureke bavuze induru, nimureke bahamagarane bati ngo dutere inkunga n'ibiki byose, ariko twebwe tujye kure y'induru z'abarasana, aho bavoma amazi, tuhavugire gukiranuka kw'Imana yacu, tubona amazi azadudubiza nk'isoko, akadudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Reka tubigarukize aho ngaho icyo gice. Nababwiye yuko haleluya, nababwiye yuko Yesu agiye kugaruka azaca intambara zishire, reka two kubitindaho. Nababwiye yuko muri ino minsi ngomba kubaha ingengabihe y'icyumweru cya nyuma cy'ubuhanuzi, icyumweru cya 70. Nabahaye igice cya mbere, mbahaye igice cya kabiri, igice cya gatatu kiri kirekire, ni kirekire cyane, ntabwo ndi bukinjiremo ngo nkivuga cyose. Ndavuga ibintu bitandatu, ibindi bine ko ari birebire nzavuga ikindi gihe, ariko reka nongere ngarure wa murongo utubwira ya minsi, kuko noneho ngeze ku minsi 75 ya mbere yo kwinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi. Haleluya, ubwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi ndabukunda pe, kuko nzi icyo Imana yambwiyemo, nzi uko naraharebye, igihe we naraharebye. Haleluya, ndabukunda cyane. Daniyeli Daniyeli ibice 12 umurongo wa 11 kugeza ku wa 12 aravuga ngo uhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho, haleluya, bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi, hazacaho iminsi 1290. Ni ukuvuga ngo twongere dusubiremo, iminsi 1260 ya kabiri izarangira, hongeraho iminsi 30 cyiza cy'umurimbuzi gihagaze aho ngaho, kuko umuntu uzaburiye aho ngaho yashyize intuze Isirayeli na Yerusalemu hasi, azaba ntacyo ibyo by'ikiza cy'umurimbuzi ntacyo bizabimubwiye. Nagira ngo mbabwire n'uwo ari we, azaba ari Putin n'ingabo ze,
ibikiza cy'umurimbuzi ntacyo bizabimubwiye iby'iyobokamana ntacyo bizabimubwiye n'ubundi n'umwate kizagumaho ngaho n'abayisiraheli bagitinye barebe bagire gute turaza kubireba ngo uhereye igihe gitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi hazacaho iminsi 1290 no kongeraho iminsi 30 kuri ya minsi 1260 ya kabiri aza kubakorera rekapitulatifu ho gatoya ku murongo wa 12 aranditse ngo hahirwa uzategereza haleluya akageza ku minsi 1335 hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335 noneho yongeyeho azanye notion y'iminsi 45 yongera kuri ya minsi 30 bari bategereje kugira ngo kiza cy'umurimbuzi kiveho abo habageho iminsi 75 umuntu uzategereza haleluya akageza ku minsi 1375 atariyandurisha ibizira haleluya uwo muntu niwo uzinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 kandi bamwe muri twebwe tuzaba turi mu bukwe cyangwa se twebwe tuzaba turi abageni abandi bazataha ubukwe bw'umwana w'intama kuko ubukwe bw'umwana w'intama hari igice kizabera mu ijuru n'igice kizaba gitangira ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 Imana ishimwe cyane haleluya dukomeze rero reka nkore rekapitulatifu y'ibyo nabwiye mbere nari nabwiye ngo icyumweru cya nyuma cya 70 kingana n'imyaka 7 kigabanijemo ibice bitatu harimo bibiri by'ingenzi n'igice cya gatatu ndanza kubabwira icya mbere ni igice cy'imyaka 3 n'igice ya mbere kizahera habayeho gusinya amasezerano y'amahoro iyo myizi hace iminsi 1260 noneho wa murimbuzi cyangwa se antikristo ayacemo y'amasezerano y'amahoro ayacemo noneho ayacemo avuga gute avuga ati burya byo bira bintu byose byari kugira ngo munsenge byari kugira ngo munsenge kuko bazamara imyaka 3 n'igice babigisha bavuga ati ariko ntabwo mwabonye intambara uko zabagenjije amadini ibintu byose reka tubahe yindi myizere yindi doctrine ya Lucifer aho rero niho Satani azajyana umurimbuzi azajyana antikristo avuga ati genda wicare nkuntuze umpagararire bagusenge aho ngaho azaba aciyemo amasezerano imyaka 3 n'igice ya mbere ibirarangiye igice cya kabiri imyaka 3 n'igice ya kabiri hazabaho gukuraho igitambo gihoraho nyine azakuraho icyo gitambo gihoraho noneho habeho iyo myaka 3 n'igice irangizwe no kurangira kw'akarengane kurangira kw'akarengane akarengane kuko muri iyo myaka 3 n'igice amaze gukuraho antikristo amaze gukuraho ibitambo avuze ati ni gihe wo gusengwa abantu bazatangira kwivumba gatanya kuri we bazatangira kumurwanya ariko azaba afite ingabo kandi ingabo zo hagati muri bo azaba afite ingabo kuko ni uzaba ari komanda en chef d'armée nizaba uyu umugaba w'ingabo w'ikirenga umugaba w'ingabo w'ikirenga azaba afite ingabo azaba afite police azaba afite imbaraga zose zo kurwanya abantu bazamwigomeka bavuga ati ntuzagusenga noneho haze uburyo bwo kurangiza akarengane aho igihe azaba atsinzwe twinjire rero mu minsi 75 ya nyuma kugira ngo muri mukanya natangira gutondora bya bintu bitandatu umunsi nabwira bitandatu ariko nzakomeza ibindi bine igihe gitaha mu minsi 75 ya nyuma izatangirwa no kurangira akarengane nyuma y'iminsi 30 habe akurwaho ikizira cy'umurimbuzi nyuma kiza cy'umurimbuzi nikimara gukorwaho habeho kugaruka kwa Yesu Kristo azakandagiza ibirenge ku musozi wa Yerayono ugacikamo kabiri ibyo tuzaza kubirebaho hanyuma iyo minsi 75 izarangizwa no gutangira kubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 noneho kumugaragara noneho dutangire rero turebe ibintu bitandatu bizakorwa haleluya ndagenda buhoro buhoro ibintu bitandatu uyu munsi nibyo tureba mu bintu 10 nari nateganije kubabwira icya mbere kizakorwa hazabaho gutsindwa kwa antikristo no kurangira kw'akarengane icyo cya mbere kizakorwa muri iyo gutangira ku minsi 75 izatangizwa no gutsindwa kwa antikristo no kurangira kw'akarengane yanditse muri Zakariya 11 umurongo wa 17 Zakariya 11 umurongo wa 17
reka masome uyu munsi noneho ndagerageza gusoma Zakariya 11 umurongo wa 17. Zakariya 11 umurongo wa 17. Mumbabarire uyu munsi noneho ndagerageza gusoma. Ahabonye Zakariya 11 umurongo wa 17 haranditse ngo Kadore ku murongo wa 16 ngo dore nzahagurutsa umushumba mu gihugu utazita ku ntama zizimiye kandi ntazashaka izatatanye izivunitse ntazazunga n'inzima ntazaziragira ahubwo azarya inyama zizibyibushye ndetse azigugunane n'inzara zazo. Murongo wa 17 nashaka ko tumwumva azabona ishyano uwo mwungeri gito usigi umukumbi inkoti zamukubita ku kuboko no kwijisho ry'iburyo ukoko kwe kuzuma pe kandi ijisho rye ry'iburyo izahuma. Ejo bundi bahoze baducira amarenga naho zimabwira ko isi yobe n'amarenga n'ibitabo n'amarenga n'ibimenyetso bahoze baducira amarenga. Umuntu wari uyoboye chancellerie y'Ubudage ubungubu yagiye mu nama inini ihuza abaperezida bakomeye yapfushije ijisho rimwe avuga ko yakomeretse ameze nk'unka jisho moya ariko bari kuducira amarenga ko jisho moya agiye kuza jisho moya azaba jisho moya gute ngo azabonishana uwo mwungeri gito usiga umukumbi inkoti zamukubita ku kuboko no ku jisho ry'iburyo ukoko kwe kuzuma pe kandi jisho rye ry'iburyo rizahuma. Ijisho bisobanura abamureberaga abamurebona ijisho risobanura kureba vision risobanura abamureberaga ukuboko nako ugasobanura abamuhaga imbaraga ibyo bizakurwaho noneho atsindwe kandi ahunge azatuma ukumbi. Dukomeze muri Daniyeli ibice 11 umurongo wa 31 kugeza ku wa 40 naho ndahasoma kuko ni ingenzi cyane kuhamenya kuhumva ni ingenzi cyane kuhamenya ukahumva mukumva noneho ibijyanye na ibijyanye n'uwo mwungeri gito ariwo antikristo kuramura mwungeri gito ni antikristo uramura mwungeri gito na antikristo ndahabasomera uyu munsi kiganiro gishobora kuba kirekire ariko mwitonde tugende buhoro buhoro kumve icyo bibiliya ivuga Danieli nenda ndahabona nihuse aranateganyije ariko ndahabona ushize nabaga nahanditse ibintu byose nabyanditse ariko kubera yuko ahandi hageze Daniyeli ibice 11 umurongo wa 31 kugeza kwa 40 ndasoma nihuta. Ibice 11 umurongo wa 31 kugeza kwa 41 haranditse ngo azahagurutsa ingabo ze n'antikristo ze zonona ubuturo bwera n'igihome bakureho igitambo gihoraho handi bya bindi by'igitambo gihoraho babyumvise bakureho igitambo gihoraho bashyiraho ikizira cy'umurimbuzi. Ubwo atangiriye cya gihe ya myaka 3 n'igice irangiye ingabo ze zizahaguruka zinjire mu rusengero zivuga iti bimutamba muvaneho bakureho igitambo gihoraho bakureho n'igicaniro n'icyo batamira ibyo batamiragaho binjire mu rusengero bashyireho ifoto cyangwa se bashyireho igishushanyo cy'ikizira cy'umurimbuzi. Dukomeze umurongo wa 33 abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyinga ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutware. Ahantu hashimishije cyane, haleluya. Nubwo bwose muri Isirayeli bazaba bari mu kaga gakomeye cyane, nubwo bwose Abayahudi bazaba bari mu kaga gakomeye cyane, hari abantu nyine bazakurikira nk'uko dusanzwe dukurikira butama, nk'uko abantu basanzwe bakurikira butama babwire ati nicyo cy'ingenzi ni ibi ngibi, reka dore bya bindi mwakoze byose, ya madini, ya bajudayisime, ya ubukirisitu, ya bubwate, ya uwisilamu, byose ntacyo bivuze, reka tubazanire irindi dini rishya noneho ryiyomomoje rwose mugomba gusenga rihagarariwe na Lusiferi. Abantu rero bazumva ya mashyi kwa gushyeshyenga kwabo bace mu isezerano
ngo baca mu isezerano ni amavu ngo azabayobesha kubashyekenga niko birivuga ariko none ngo wumve ikindi ngo ariko abantu bazima abayisiraeli bazavuga ati oya tuzi imana yacu ntago ari wowe imana yacu ntago ishobora gukuraho ibitambo imana yacu ntago ishobora kuvogera igicaniro gutya imana yacu ntago ishobora gukora ibyo bintu mu rusengero rwayo turayizi ngo abazi imana yabo bazakomera bakore n'iby'ubutwari bimere barwa n'intambara nubwo abenshi bazayigwamo Yesu cyakora yari yarabahanuriye aravuga ati ibyo nibitangira mwebwe muzi umuntu ushaka ko nzaza nkasanga kiri muzima cyangwa azihungire yigendere uzaba ari hejuru y'inzu akumva ibyo bibaye ntazamara kongera gushaka umwenda niko Yesu yabahanuriye umuntu uzumva ijwi rya Yesu we ibintu ntacyo bizamukora uzaba ari hejuru uzaba ari mu murima uzaba ari he azafata inzira yigendere nzaza kubatabara nyuma Imana ishimwe cyane haleluya reka dukomeze uno murongo kugira ngo tutaza gutinda handitse ngo dukomeze kandi abanyabwenge bo mu bantu abanyabwenge bo mu bantu abanyabwenge urumva ko hari Imana hari abantu yishyiriyeho babanyabwenge bo abanyabwenge kandi abanyabwenge bo mu bantu bazigisha benshi ariko hazabaho igihe kirekire bicwe n'inkota bicwe n'inkota bajyanwa hari n'inkota n'umuriro bajyanwa n'imbohe nibagwa muri ibyo byago bazabona gufashwa guhoraho Imana ishimwe cyane ariko benshi bazafatanya nabo babariganya nabo bazifatanya nabo bariganya harimo abantu bazacika intege bifatanye nabo bariganya ariko Imana ifite ini point y'abanyabwenge bo mu bantu nayo irabizi ko tuzaturi kumwe azaba ari abantu n'abatari abantu abanyabwenge bo mu bantu rero bazafata iya mbere batangire kwigisha mu Bisirayeli niba bahamya 144 bazatangira kwigisha dukomeze ngo 13:34 ntabwo nongera gusobanura kugira ngo bitaza gutinda niba ugwa muri ibyo byago bazabona gufashwa buhoro ariko benshi bazafatanya bazifatanya nabo bariganya kandi bamwe muri bo muri abo banyabwenge bazicwa kugira ngo bacishwe mu ruganda batunganywe bere kugeza igihe cy'imperuka kuko izaba igitegereje igihe cyategetswe 13:36 nuko mwami azakora uko ashatse uwo mwabumvise antikristo yigire munini yishyire hejuru ngo asumbe imana zose kandi azavuga ibikomeye bisuzuguza imana nyamana azishyira yizane kugeza aho uburakari buzasohorera kuko ibyagambiriwe bizasohozwa kandi uwo mwami ntazita ku mana za basekuruza cyangwa kugushaka kw'abagore cyangwa kwikitwa imana cyose kuko azishyira hejuru ngo asumbe byose ahubwo mu kimbo cyayo azayuba azubaha imana z'ibihome Dieu de forteresse imana z'ibihome ni satani nuko imana basekuruza batigeze kumenya azayubahisha izahabu n'ifeza n'amabuye y'igiciro cyinshi n'ibintu by'igikundiro kandi azanesha ibihome birusha ibindi gukomera afashwa n'iyo mana itigeze kumenywa aza uzamwemera wese noneho mwumve noneho uburiganya burimwo buri gukurura abantu kuzemera imana kuzemera umurimbuzi uzamwemera wese azamwogeza nk'icyubahiro abahe gutwara benshi kandi azabagabira igihugu ho ingororano nuko mu gihe cy'imperuka umwami w'ikusi azamutera kandi umwami w'ikasikasi azamutera ameze nka serwakira azanywe n'amagare n'amafarashi iby'umwami w'ikusi n'ikasikasi nigeze kubivugaho reka tugarukire aho ngaho bivuze iki rero biravuze ngo ni gutsindwa kwa Antikristo ni uko kuzagenda azabanza ariganye benshi cyane abenshi bazashyeshyengwa abenshi bazicwa ariko Imana ishimwe cyane ngo kuko abanyabwenge bo mu bantu ngo bazatangira kwigisha bwa ati ntago ariwe ntago ariwe nimukurikire cyakora bamwe bazacika intege bemere kugira ko ijambo ry'Imana ravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutware dukomeze gutsindwa kwa Antikristo gutinzeho cyane mu mbabare icya kabiri kizabaho kujugunywa mu muriro kwa Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma ari bazima kandi uko byaje bivuga ibice 19:20 avuga ngo iyo nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo akabiyobesha abashyizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa n'abaramya igishushanyo cyayo nawe
afatirirwe afatanwe nayo bombi bajugunywe mu nyanja yakumuriro n'amazuku ari bazima. Angasi ndumva mbasobanura no kwerekana noneho igihe kujugunywa mu muriro kwa Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma. Mwumve ijambo rikomeye Yesaya yamuhanuyeho ibice 12 murongo wa 22 nkunda no kuvuga kandi rikunda kugaragara ku bantu benshi bagiye bitwara nka Antikristo. Barimo wa undi wo mu Budage Hitler n'abandi benshi hirwa ntindaho. Murongo wa 14 Yesaya ibice 12 murongo wa 22 avuga ngo ntuzahambanwa n'abandi bami kuko watsembye igihugu cyawe ukica abantu bawe urubyaro rw'impozi zibi narwo rwafatanyije nawe ntuzibukwa iteka ryose. Ahantu harakomeye cyane. Iyo mpamvu babwira mujye mutekereze ikiri gukorwa icyo ari cyo, mufunguke amaso yanyu murebe, mujye amatwi yanyu atangire kumva, atangire no gushyira mu bintu mu bwonko mumenye ibyo mugomba gukora. Ngiye kwibwira umukumbi muto ngo muze tujye kure y'induru z'abarasa naho bavoma amazi, twivomera amazi azabahagije igihe cyo gugotwa, twivomera amazi azadudubiza mu bugingo bwacu kugeza mu bugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Anga umuhanuzi w'inyoma na Antikristo bajugunywe ni icya kabiri. Umuhanuzi w'inyoma na Antikristo bajugunywe mu nyanja y'akumiriro n'amazuku ari bazima. Icya gatatu, Satani nawe wabashukaga azabohwa igihe cy'imyaka 1000 ajugunywe ikuzimu, afungirwe ikuzimu ahagomba gufungirwa. Byahishwe ibice 20 murongo wa mbere kugeza kwa gatatu. Harabango mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze, afata cya kiyoka ari cyo yanzoka ya kera ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000, akijugunya ikuzimu arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo gitongera kuyobya amahanga kugeza aho imyaka 1000 izashira, cyakora nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gitoya. Angaha ntabwo mbatinda, mwahumvise hari isobanuye. Cya gatatu cyabaye n'iki? Satani wari washyize imbere wa muhungu ya Antikristo ati genda uhagarare mu rusengero umpagararire bagusenge, azafatwa abohwe ajugunywe ikuzimu kugira ngo afungwemo imyaka 1000. Dukomeze mu gihe cy'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 Satani azababoshye. Icya kane kizakorwa noneho. Haleluya. Angaha iyo mageze ndishima cyane. Kwihana kw'Abayuda. Murabizi ko Abayuda bazaba baragiciye mu bintu byinshi cyane. Abayuda bamwe bazaba barihakaye. Ejo nahoze ndi nitegereza umuntu wagiye wari uri kubwiriza muri Isirayeli i Yerusalemu. Umugore w'Umuyudakazi araza akajya amuvuma abagore ukuntu bavumana. Rero murabizi akajya amuvuma akakora ibintu by'ibijeste bibi cyane, amuvuma afite mu kanwa ke abonaga ameze ari mu maso yabonaga ari nka Satani uri gukora, aramuvuma. Niko abantu bari muri ibi bintu bajya batubona bakatuvuma, harimo n'ujya unyandikira ibintu ntabwo nirwa mbisubiramo, sibyo? Icyo gihe rero sibyo bazibuka bavuga ati yo ya bintu byose twarashutswe, Satani yaradushutse. Batangire kwihana. Ubisoma haleluya muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 10 kugeza kuwa 12. Haranditse ngo kandi nzasuka ku nzu ya Dawidi no ku baturage b'i Yerusalemu umutima w'imbabazi n'uwo kwinginga, bazitegereza jyewe uwo bacumise, bazamuborogera nk'uko umuntu aborogera umwana we w'ikinege, bazamuririra bashavure nk'uko umuntu agirira umwana we w'imfura ishavu. Uwo munsi Yerusalemu bazaboroga cyane nk'uko baborogeye Hodarimoni mu kibaya cy'Imegido, kandi igihugu kizaboroga. Umuryango wose ukwawo ukuntu bazayihana, umuryango wose ukwawo uzajya ugende ukwawo, ndetse nk'urugo ukwarwo bagende bihana. Umuryango wose ukwawo, umuryango w'inzu ya Dawidi ukwawo, n'abagore babo, umuryango w'inzu ya Natani ukwawo,
umuryango w'inzu ya Dawidi ukwawe n'abagore babo, umuryango w'inzu ya Natani ukwawe n'abagore babo, umuryango w'inzu ya Lewi ukwawe n'abagore babo, umuryango w'inzu y'Abashimeyi ukwawe n'abagore babo. Bagenda berekana ukuntu bazihana bazihana bazihana. Ah, haleluya. Yeah. Kandi muri Zekariya ibice 13 barakomeza berekana ukuntu bazihana, umurongo wa mbere ariko nasoma n'uwa gatandatu ngo Musa w'inzu ya Dawidi n'abaturage b'i Yerusalemu bazazigurirwa isoko yoza ibyaha, none Imana izababarira. Haleluya. Bazazigurirwa isoko yoza ibyaha, bazageraho ngo babonye Yesu bavuge ngo izo nguma zo mu biganza byawe wazikomerekejwe n'iki, nawe ngo azabasubiza ati izi nguma nazikomerekeye mu nzu y'inshuti zanjye. Haleluya. Hari umuririmbyi byavuze ngo kandi inkovu z'imbere eri, kandi inkovu z'imbere eri azaza zikiriho. Kandi abazisaba musuzuguye bakamubambakira, baza boroga bamenye yuko ari Kristo w'ukuri. Kandi inkovu z'imbere azaza zikiriho. Mana shimwe cyane ngo bazamaza bati haleluya. Aho hantu mu biganza byagenze bite, byagenze bite koko? Ese ni wowe Yesu, ni wowe mwami wacu, ni wowe twabambye? None se mu biganza byagenze bite? Ntago azababwira ati mwarambambye, ntago azababwira ati mwara ati nimuzi ko mwambambye. Se ntabwo muzi ko mwambambye, ntimwamvugirije induru kumukantera. Azababwira ati mu biganza nahakomerekeye, nakomerekeye mu nzu y'inshuti zanjye. Bavuze imbere azaza zikiriho. Haleluya. Reka no kwinjiramo cyane. Ikintu cya gatanu kizakorwa Abisirayeli, Abayuda amaze kwihana, hazabaho no gukurwaho kw'ikizira cy'umurimbuzi. Ishusho Yesu yigeze gukora ayinjira mu rusengero agashukubita abantu, agakubita ibintu, akamenagura ibintu byose byari biri mu rusengero, ibintu bacururizagaho, inuma zigasandara, intuze, noneho izagaruka muri vure. Bibiliya ivuga muri Zakariya 13:2, avuga ngo Uwiteka Nyiringabo aravuga ati uwo munsi nzatsemba amazina y'ibigirwamana mu gihugu bye kuzibukwa ukundi, kandi nzirukana abahanuzi b'umwuka wanduye mu gihugu. Umwuka wanduye niwe kabare. Ishusho Yesu yigeze gukora yinjira mu rusengero afite umukoba, akirukana intama, akirukana inuma, akubita hasi ameza bacururizagaho ibiceri bigasandara, izongera yisubiremo kuko niwe uzinjira mu rusengero. Ibyuko bariya barusiya bazaba bamaze iminsi 30 basiyeje Yerusalemu yose, bo ntacyo bizabibabwiye ko hari ikizira cy'umurimbuzi kiri mu rusengero. Ahubwo Yesu naza. Yesu naza ngo Bibiliya iravuga ngo uwo munsi nzatsemba amazina y'ibigirwamana mu gihugu, bari Abisirayeli bamaze kwihana, ibigirwamana mu gihugu bye kuzongera kwiruka ukundi, kandi nzirukana abahanuzi b'umwuka wanduye mu gihugu, abahanuzi b'umwuka wanduye mu gihugu. Ariko iki kintu cy'abahanuzi b'umwuka wanduye muracyumva? Ntabwo nshaka kwinjira mu bintu byinshi cyane. Iki kintu cy'abahanuzi b'umwuka wanduye muracyumva? Kuko abahanuzi b'umwuka wanduye n'ubu bari gukora, ubu noneho bagiye no gukora ku mugaragaro, bavuga ibyahehe n'ibyahehe kugira ngo babe iby'ubwoko bw'Imana, babatere gusenga inyenyeri ya Rufani na bya bindi byose nababwiye biri mu byakozwe n'intumwa ibice 3:47. Mwateri ihema
ikigirwamana cya more kininyenyeri arafari nibyo byari ibigirwamana memeye kubisenga nange nzabacira hakujya y'ibaburundi reka ngarukiriza aho ngaho icya gatandatu aricyo ndangirizaho kuko ndabona ikiganiro kigiye kirangiye abangu ukugaruka kwa Yesu noneho ku mugaragaro akaza agakandagira ngo ubundi ikindi cyo nagomba kubanza ariko reka tukirebe ukugaruka kwa Yesu ku mugaragaro agakandagira ku musozi wa Yerayono Sekari ibice 14 umurongo wa 4 uwo munsi azashinga ibirenge bye ku musozi wa Yerayono werekeye Yerusalemu iburasirazuba uwo musozi wa Yerayono uzasadukamo kabiri uhera iburasirazuba ukagira iburengerazuba uzacikamo igikombe kinini cyane igicu cy'umusozi kimwe kizashinguka kijye ikasikazi ikindi kijye ikusi kugaruka anga iki kintu cya gatandatu gikomeye cyane nicyo noneho ndangirijeho kugira ngo ikigano kitaza kuba kirekire kijye gufata isaha yose Yesu reka mbirondora uko bitandatu ko twabivuze icya mbere no gutsindwa kwa Antikristo no kuvanwa kwa karengane icya kabiri no kujugunywa mu muriro kwa Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma icya gatatu Satani azabohwa mu gihe cy'imyaka igihumbi icya kane abayuda bazihana amagambo bazihana bavuga nanze kuyasoma ni menshi cyane ariko ngo bazihana bagireho banarebe Yesu bacumise babarire bamubabare bagira ishavu nk'ugira ishavu ry'umwana w'imfura icya gatanu kizabaho ngo kuvanwaho kigiza cy'umurimbuzi icya gatandatu ni ukugaruka kwa Yesu Kristo ku mugaragaro muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 4 aho Yesu azashinga ibirenge bye ku musozi wa Yerayono ugacikamo kabiri hari ibindi bine rero nagomba kuvuga kugira ngo ikiganiro kitaba kirekire reka tugarukirize aho ngaha nongere mbabwire ngo mu kurangiza kino kiganiro haleluya kure y'induruza barasa naho bavoma amazi niho itorero mugomba kuba muri mugategereza mukahavugira ibyo gukiranuka kw'Imana yacu n'ibyo kwima ingoma kwa Kristo kw'imyaka igihumbi mukakumbuzanya ijuru kandi mukatura amahoro ku bantu bose kugira ngo abantu bayo bamanukane mu marembo amahoro Imana ishimwe cyane ikindi mwirinde amagambo ayobya amagambo ayobya abahamagarira abahamagarira kugira abo mutonda inyuma kugira ndi kuvuga no mukumbi muto dutegereze Yesu ugomba kuza kudutabara iki kiganiro ugomba kuvuga ibintu byinshi ariko reka mbyihorere mbibikiye igice cya gatatu cya kabiri cy'iki cyagombaga kuba ari igice cya kizaba n'igice cya kane kuko cyabaye kirekire Imana y'amahoro ibampera umugisha ariko turusheho gukumbura Yesu Kristo ugiye kugaruka Mana turagushimye turaguhimbaje tugushimira urukundo rwawe rwinshi rwatumye utwibutsa ko turi abana bawe kandi ukatwandikira ibaruwa nziza ijambo ryawe ritwibutsa ibihaho bigeze reka tugushimire ko ukomeje kubana natwe kandi reka tuguhungireho kuko ari we irizima ryanzwe nawe ubatsi ariko ku Mana kaba ryarateranijwe ureka tuguhungireho kuko uri we maso kw'Imana inyota ureka tuguhungireho kugira ngo tukuvugireho ibyo gukiranuka kwawe kugira ngo tujye kure y'induruza barasana ko tugeze mu nduruza barasana nyinshi abantu bashobora kuyoba urusaku rushobora kutuzibiranya ntitwumve umwungirijwe ryawe nk'umwungeri mwiza ugiye kugaruka urakoze kuri Imana yumva tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen.